Ibihe byiza kuri mwese mukomeje gukurikira gahunda za TV One n'umwanya w'amakuru ku byo burambuye agiye kubonera ku nyungu z'ingenzi zikurikira. Mu karere ka Ruhango mu murenge wa Mwendo, bamwe mu bari ku rutonde rw'abashinjwa ubujura bishimiye yuko umurenge wabo wategetse abaturage gukuraho itegeko umudugudu wabo wari wishyiriyeho ryo kwihanira abajura badategereje kubashyikiriza polisi na ribu. Abaturage bahoze baturiye ikimoteri cya Sovu mu karere ka Huye baravuga yuko bafite impungenge ku byangombwa byabo by'ubutaka bimaze imyaka irenga ibiri bitwawe n'ubuyobozi ngo hakurweho igice baherewe ingurane, none igice cyabo basigaranye bakaba bagitunze batagifite ibyangombwa ibibatera impungenge ku butaka bwabo bwose bashobora kubutakaza. Hari abaturage wo murenge wa Gashenyi mu karere ka Gakenke bavuga yuko batewe igihombo n'ikorwa ry'umuhanda unyura muri uyu murenge ugakomeza mu murenge wa Karambo, kuko abawukoze bayoboye amazi mu mirima y'abaturage ku buryo ngo hari abo yatwariye ibihingwa abandi gaca inkangu mu mirima yabo. Hanze y'u Rwanda, Perezida wa Tanzania Madamu Samia Suluhu Hassan yakuyeho itegeko ryari rimaze imyaka hafi irindwi ribuza abatavuga rumwe n'ubutegetsi gukora amakoraniro mu gihe kitari cy'amatora. Bahaye ikaze mu makuru ku byo burambuye, muri kumwe nanjye Aime Beauté Mushashi. Hari abaturage bashinja bamwe mu bafite inzu zikodeshwa kutarangwa n'imyitwarire myiza mu kwishyuza amafaranga y'ubukode ababereye mu nzu, aho hari utinda kwishyura ntatume wongera no kurya neza, ndetse hakaba n'abaza bagakuraho inzugi ngo wibwirize uvemo. Ba nyir'inzu ariko nabo bakavuga yuko hari abaze gukodesha inzu batari inyangamugayo ku buryo ngo usanga hari udasiba kwinezeza kandi wowe wamuhaye inzu yawe yaranze kukwishyura, bagasaba yuko hagiye itegeko risobanutse kuri iki kibazo kuko hari n'ugenda atakwishyuye. Ni inkuru yateguwe na Fulgence Hakizuwera. Hari ingero nyinshi z'ubwumvikane buke hagati y'abanyir'inzu n'abazibakodeshaho, rimwe na rimwe ugasanga hari uruhande rurira rushinja urundi kururenganya. Dufite ingero z'aho bene inzu bacaho inzugi abandi bagasohora, ukodesha ibintu bye bikibwa n'ibindi. Abaganiriye na TV na Radio One bashinja bamwe muri banyir'inzu kudaha agaciro uwakodeshaho, aho akubuza uburenganzira bwinshi ukagira ngo uri mu gihano. Kereka iyo udaturanye na nyir'ibyondo gutyo. Kubita nyir'ibyondo kandi babyangiye imvugo yavuye he? Barayanga ariko ntakitwaye. Nanjye mbyubatse ukabinyita nabyemeye. N'urugi rwose araza akarukura akarwegeka, asiga akigendera. Rwose yarambwiraga ati hano nta mushyitsi wemerewe kuhaza. Ntabwo ugomba gucuranga radiyo. Niba akubujije gucuranga radiyo wiguriye azakureka utari pasi. Mupangaye ajya gushaka amafaranga nyine ntayabone nk'uko abishaka. Cya gihe kikarenga. Noneho nyir'inzu kubera nawe ari hahandi ateze amaramuko, akumva yuko yamutindiye nyine agakuraho nk'ibati nk'uko. Bavuga ko umuntu ukodesha bakunda kwita umupangayi hari igihe akazi gahagarara, nyir'inzu akirengagiza ko yamwishyuraga neza mu bihe bishize ngo amworohere, ahubwo agahita amubuza uburenganzira butandukanye kugeza ubwo adatuma anateka neza ataramwishyura. Mu gihe wari ufite ako kazi waramwishyuraga neza, ariko mu gihe utakabonye ntabwo arabyitaho. Yakumva ko ukaranze inyama ngo ntagakwiye gukaranga izo nyama. Ni hahandi ukinguruka musanga ku muryango. Imyumvire yagakwiye guhinduka. Umuntu ukodesha inzu ntabwo aba ari umukene. Umuntu utashoboye kurara ku gasozi rero ubwo ngubwo icyo gihe ntabwo aba ari umukene. Abantu ntabwo bagifite ubumuntu ngo yumve ko umuntu ari mugenzi we. Bene inzu n'abari kuhu bafite uko baganya. Ngo hari ukodesha muri iyo nzu ugasanga koko ari niziza kandi atarakwishyura, nyamara ariho ucungira ndetse unasabwa kwishyura imisoro, kugeza ubwo uwo muntu aho kukwishyura agusaba integuza yo kukuvira mu nzu ndetse n'ubuyobozi bwabyinjiramo, amaherezo akaba ayo kugenda kandi akakugendana amafaranga akurimo. Bati hari icyuho cy'itegeko ryagenga amasezerano y'ubukode. Umwandika mu ikayi ukabibaye ibyo. Yakubona ati nguye nyir'ibyondo yaje nyine nta gaciro iyo nzayihaye kuko yise ibyondo. Ni ugutesha agaciro inzu. Nk'ubu arakugeramo amezi atatu akavuga ati mpapiri yafe. Amazemo atatu yatatara yatwaye atakwishyura wajya kumurega
bati turamuhana priyeve leta ubu kwezi kurarangiye yageretse kuri ya yandi atatarimo abaye ane ku itegeko risobanutse urumva nabo risobanutse abazobereye mu by'amategeko bashimangira nabo ko iki ari icyuho koko ngo ubu hakoreshwa ubwumvikane gusa iyo bineniranye habura itegeko ribigenga kuko itegeko rigenga amasezerano y'ubukode ryakuweho nk'uko Dwitiri Munyamahoro Rini umwarimu muri kaminuza mu ishami ry'amategeko abivuga ryari rihari ryavuyeho abo bari amategeko bavanyeho yashyizweho n'abakoloni hanyuma nibagira nta yindi bashyizeho bisigara ari icyuho kiri aho ngaho amategeko kugeza umunsi rihari iyo yari abantu bumvikanye ibyo bumvikanye byo bishingirwaho ariko rero iyo batumvikanye ubundi yashyirwa ku itegeko n'iryo tegeko ko itegeko ryavuyeho ubu rero nta kindi kintu umuntu yashingiraho avuga ati bafite uburenganzira cyangwa nta burenganzira icyoje kirahari rwose ubundi uwubaka inzu zikodeshwa aba afite intego yo kureshya abazikodisha ngo abone amafaranga ujye gukodisha nawe aba akeneye iyo nzu ku buryo ibintu ari magirirane ariko ikibazo ngo ni uko hari aho usanga nyir'inzu afata abamukodishaho nk'abantu bafite ubushobozi buciriritse akiringagiza ko hari n'ucumbikira abamurusha ubushobozi wenda badafite umwanya wo kubaka cyangwa bakaba bahari ku mpamvu z'igihe gito ariko bafite ahandi bubatse ku rundi ruhande ariko hari n'abakodisha bafite intego yo kujya bambura hamwe bakajya ahandi inzego z'ubuyobozi iyo zije muri iki kibazo no gucishiriza ku buryo kenshi usanga hari uhahombeye ibisa bitegeko risobanutse rigenga amasezerano y'ubukode Frigence Kizuera TV1 mu karere ka Ruhango mu murenge wa Mwendo bamwe mu bari ku rutonde rw'abashinjwa ubujura bishimiye uko umurenge wabo wategetse abaturage gukuraho ikiswe itegeko umudugudu wa Ryakabunga wo mu kagari ka Nyabibugu wari witoreye rihana ubujura ni mu gihe abari batoye iryo tegeko ngo bangayikishijwe nuko abajura bishimiye uko rivuyeho banywa banabyina inkwe yateguwe na Daniel Dushimo Murenye turi muri uyu mudugudu wa Ryakabunga akagari ka Kanyabibugu nyuma yo kumenya ko abaturage bishyiriyeho amabwiriza yo kumva ko bajya bihanira TV na Radio 1 biri mu murenge wa Mwendo mu karere ka Ruhango aho umunyamabanga ashingwa bikorwa umuhire Floribert yaje gusaba abaturage bo muri uwo mudugudu amaze kuvuga gusesa ikiswe itegeko bikoresherezaga abana bajura baherukaga kwitorera Rwanda n'igihugu kigendera ku mategeko twaje kubibutsa kugira ngo uwakoze icyaha hari inzira bigomba kunyuramo kugira ngo ajye akurikiranwa n'amategeko Icyo abaturage b'itegeko ubuyobozi bw'umurenge buri kubabwira ko kitemewe rigizwe n'ingingo eshatu banditse mu gitabo cy'umudugudu ndetse komite nyobozi n'abaturage bahagarariye abandi 32 basinya bazemeza ku ngingo ya kabiri ibihano bifatiwe abajura bazafatanwa amatungo akurikira urukwavu tuzamuhanisha amafaranga 50,000 tugakuramo 20,000 bikajya kuri konte y'irondo andi asigaye akishyurwa uwibwe ku ngingo ya gatatu ibihano by'abafatwa bibye ibi bikurikira gutobora inzu ihene intama ingurube ni 100,000 hakavamo 20,000 bikajya kuri konte yirondo asigaye agahabwa uwibwe ku ruhande rw'abaturage bari batuye itegeko banarihanishije abajura babiri bamwe bemeye bigoranye ko bakwiye kurireka ariko basaba ubuyobozi bw'umurenge wa Mwendo kubasabira ribi bibari gusobanura twemeje ko ayo masitayo tuyashesheje tugakurikiza amabwiriza y'ubuyobozi turifuza yuko ribu yagiza nko mu mudugudu kubera ko turi mu mudugudu wo ku ruhande ni nayo mpamvu hari dushobora no kwitorera amategeko akakaye kugira ngo nibura batwegereye tukababwira ibibazo dufite tukababwira abajura bacu uko bameze nibura nibwo byatworohera kandi kimenyimenye abo bajura nta n'umwe ushobora kugera mu nama ngo yumve amategeko ubuyobozi bw'umurenge wa Mwendo nabwo bwabijeje ko bugiye kubakora ubuvugizi ribi karushaho kubegera uyu mudugudu wari watuye itegeko wanisha abajura ngo wakoze urutonde rwabo usanga barenga 20 bamwe mu bashinzwe ubujura bari kuri urwo rutonde baravuga ko bishimiye ko umurenge wakuyeho itegeko ribakakaza abantu mwari muri ku rutonde rw'abashinjwa kwiba mwabyakiriye mute byanshimishije nge wari ufite izahe impungenge ngeye impungenge ngewe nari mfite buriya hari n'umuntu utishoboye ugasanga yenda ari n'akabanza k'icyangwa yenda ari n'akarima ke ugasanga baranakagurishije ugasanga nta n'ukuntu abayeho n'ubundi si byamuca kuba ari igisambo numva nishimye kuko bakuyeho biriya bihano bikabije
Uri gisambo se ubundi? Kuko babimfatanye ndi gisambo. Abandi baturage bo ngo bahangayikijwe nuko aba bashinzwe ubujura banabyishimiye banywa banabyina. Bagiye kwa Damascene hari yakunywa. Bari muri ya muhungu. Uri ye w'igisambo. Noneho bara abana b'abahungu batatu. Babishimye hera kwaho titabanywa byeri. Baserebuye cyane ku buryo utabyumva. Bavuga bati none ahubwo twajyaga tutarabona n'ibihano byagize byakubiho ati ndumva ari ikintu cy'agaciro. Komite nyobozi w'umudugudu yari yemeje iri tegeko n'abajura n'ubwo yemeye kurisesa. TV na Radio One byamenye ko yateguye inama izasuzumirwamo niba yakwihanganira ikibazo cy'ubujura ngo nisange idashobora guhangana nacyo. Bamwe muri bo bavuga ko bazegura. Ntabwo tuzemera ko begura kuko bari abantu bagiyeho nibwo twari tugiye kugira umutekano. Daniel Dushimu Umuremyi mu karere ka Aya ni amakuru ya TV One mukomeje gukurikira. Mushobora no kwica kuri application ya TV One Prime. Mu gihe abafite ibinyabiziga bakomeje kwinubira uburyo abapolisi bashinzwe umutekano mu muhanda babandikira amakosa bihishe, bagera mu rugo bagatungurwa n'ubutumwa bugufi bubabwira yuko baciwe amande, nyamara ngo nta mupolisi bahuye nawe. Umuyobozi mukuru wa polisi y'u Rwanda IGP Dari Munyuza avuga yuko ibi atari byo, bidakwiye yuko wakandikira abantu amakosa utabanje no kuyabereka ko ibyo bikwiye gukorwa na kamera zo ku mihanda gusa. Kamera Ndikumana arakomeza ni inkuru irambuye. Mbaza umunyerondo uhagaze aho ngaho ndamubaza ni uriya mupolisi wihishe hariya ku mukindo bimeze bite? Ntiyirwa nabikubwira ko yakwandikiye. Bamaze igihe bagaragaza uburyo bandikirwa amakosa, bavuga ko baba batazi ntaho bahuriye n'abapolisi, ariko kandi ngo bagera mu rugo kuri telefone bakakira ubutumwa bubaca amande. Imodoka igacaho yigendera ikagira gute ikandika purake, ntumenye ngo banditse, ntawe ukuvugishije, ntawe ukubajije ibyangombwa, reka reka bo ni ukwandika bakigendera, nturi bubimenye. Ntiyirwa nabikubwira ko yakwandikiye. Ntarubwo wanabimenye. Nifite nka konservasiyo y'ibihumbi 500 ari moto, ukibaza nawe uburyo moto yagize ibihumbi 500. Ni ibibazo nk'ibyo biba byaraje by'amakosa tutazi, ugasanga ni ibindi. Ngo bandikirwa batabizi cyangwa se bigakorwa n'abapolisi baba bihishe batagize icyo bavugana n'abo bandikiye ngo bamenye amakosa bakoze yatumye bacibwa amande. Nagiye ku gisozi njyanye umugenzi hariya mu gacinjiro, ndagenda umugenzi ava mu marembo y'agacinjiro hariya. Umugenzi ava hariya mu marembo y'agacinjiro, ngiye kubona mbona umupolisi ahagaze ahagana hakurya ku kazu ka MTN ku mukindo hari yihishe. Nyimara kumubona mbaza umunyerondo uhagaze aho ngaho ndamubaza ni uriya mupolisi wihishe hariya ku mukindo bimeze bite? Arambwira ati ibyo ni ibyo ubona ahamaze igihe. Numva ubwoba buranyishe. Naratashye nimugoroba ndebye kuri telefone nsanga hageze 20. Ndamanuka njya muri Nyabugogo mbaza umupolisi ati nabonye 20 kuri purake, wambwira icyo nasize ko nta mupolisi yigeze umpagarika. Arandebera arambwira ati n'agasuzuguro na muvezari. Ni gute umuntu yandikira agasuzuguro na muvezari atampagaritse ngo tubonane amaso ku maso? Turimo turahohoterwa. Ukabona mesaje iraje kandi yagiye Rutare, ugasanga mesaje yari ikubye nunayibonye ku kanya bayiguha, ntawayikwandikiye, ntuzi n'igihe yaziye, ahubwo bakazagufata bakubwira ngo urimo aya mafaranga. Ese ndimo aya mafaranga y'iki? Ngo dore ngo waparitse nabi, ngo barakwanditse ko waparitse nabi, ngo none ntiwishyuye, ngo wagiye na Rotari, ngo ba mafaranga yari ikubye. Iki kibazo kandi abamotari baherutse kukibaza umuyobozi mukuru wa polisi ubwo hatangiraga ubukangurambaga bwa Gerayo Amahoro, maze IGP Dani Munyuza uyobora polisi y'u Rwanda asubiza ko bitagakwiye, ko niyo polisi yaza mu bundi buryo yagakwiye kwiyereka no kwereka ikarita y'akazi uwo yandikiye ikanamumenyesha amakosa ye, maze asaba polisi kuvugurura iyi mikorere. Kuki badahamagara umumotari bahubwira ati dore wakoze iri kosa? Wakoze ikosa, ndakwandikiye. Nubwo ntambaye teni, ariko ndi umupolisi, nkakwereka kadi yanjye nkakwandikira. So mugende musubiremo neza munoze. Avuga ko icyemerewe kwandikira umuntu amande nta biganiro byabayeho, ari kamera zo ku muhanda zifotora abanyamakosa. Ariko ntabwo wakandikira umuntu ikosa utarimweretse. Uwemerewe kwandikira ikosa wakoze mu muhanda mutarivuganye ni kamera gusa.
камера. Камера ее, камера ее не. Камера ее твоя или же матаде кой муханда, баракуандичина. Nubwo umuyobozi mukuru wa polisi avuga ibi ariko iki ni ikibazo abafite ibinyabiziga bakigaragaza n'amaginga ya aho ngo basanga polisi yagakwiye gukorera ku mugaragaro bakandikirwa amakosa beretswe babwiwe kuko ngo hari ubwo bahanirwa amakosa batakoze cyangwa se bitiranyijwe n'abandi ibyaba bafata nk'aho polisi igamije guhana no guca amande gusa. Camille Ndikumana, TV1. Hari abaturage bavuga yuko abo bigaragaye yuko basindira ku mugaragaro bajya bihanirwa kuko ngo uretse kuba ari cya gikorewe rubanda kandi ajyanwa n'amategeko ngo uwasinze atangira kuba igihombo ku muryango akomokamo n'igihugu muri rusange. Ni inkuru yateguwe na Peter Clever Nizeyimana. Bisa naho byabaye akamenyero ko umuntu runaka ashobora kwifata akanywa inzoga bikarenga gushira inyota ahubwo agasinda bikabije agatangira kugenda mu muhanda yidoga cyangwa gwirirana. Ibi nibyo bita gusinda ku mugaragaro. Ninywera ubushera, ninywera ikigage, ninywera n'urwagwa. Aya ntago nasinze ako ndi umunyamahoro. Urwagwa bararwinga hano hari intoki ntakiri. I am very well. Akabaje umutima kazindura amaguru. Kamera tubwiye twebwe mureke kurwana tumwe ntama neza twitonze mwe turagize neza. N'ubundi tuzapfa man. Uretse izi ngero zigaragaye aha aba biyongeraho uwa TV na Redo wanu byasanze mu murenge wa Gatenga mu karere ka Kicukiro ahazwi nko mu Gashyekero yahamyaga ko yanyweye ariko nta muntu uranywa mitsi cyangwa sikoro cyangwa nganywa inzoga ya Bralirwa ngiye ngo nsanga yandagaye. Nose uko ngiye nankora bana nadandabiranye ngiye maze kunywa inzoga zirindwi nukuri nanyweye inzoga iyi ni ya gatandatu ariko nta kibazo ngiye ifite. Bitewe niki ndagenda nge no kujya gahu ahubwo wanariye agahu nagaki na kabenze nyina akantu twita gashabiro. Uku kunywa ugasinda ku mugaragaro ubwabyo ngo ni cyajyanwa n'amategeko nubwo hari abatabizi. Ingingo ya 268 y'itegeko nimero 68 akarongo kaberamye 2018 ryo kwa tariki ya 30 ukwezi kwa 8 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange rigena ko umuntu wese usinda ku mugaragaro mu muhanda, mu kibuga, mu nzira, mu kabari, mu nzi imikino cyangwa ahandi hose hateranira abantu abakoze icyaha iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'iminsi 8 ariko kitarenza amezi 2 nihazawe amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 20 ariko atarenze ibihumbi 100 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano. Abavuganye na TV na Radio 1 nabo bashingiye kuri iri tegeko ntibari kure yuko uwagaragara asindiye mu ruhame yabihanirwa nabo bararishyigikiye ariko ngo si benshi bari barize. Umuntu usindira mu ruhame akananduranya abaye atari umurwayi ari muzima jyewe ndumva rwose yaba akosa anarenge uwakubire gushyirwa amategeko. Gusindira mu ruhame ubundi ni icyaha kiba gikorewe rubanda ariko wakwibaza uti se ninde ukwiye gushoza urubanza akarega uwasindiye mu ruhame mu gihe atamubangamiye. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Dr. Murangira Bitsiyeri nibyo yasubije TV na Radio 1 ku murongo wa telefone. Ubundi ni inshingano za buri munyarwanda wese kuba yatanga amakuru ku cyaha icyo ari cyo cyose cyo gusindira mu ruhame. Adatanze amakuru umugenzacyaha nawe abibonye yabikurikira. Umuntu wese usinda ku mugaragaro mu muhanda, mu kibuga, mu nzira, mu kabari, mu nzu y'imikino cyangwa ahandi hose hateraniye abantu abakoze icyaha si ngombwa ngo ube hari uwo wasagariye kwa kundi ubona umuntu agenda yigaragura yandika uyandika umunani akora ibintu by'ukoza soni kuba yasinze byonyine ibyo ngibyo nicyo itegeko rivuga ibyo nibyo bikorwa itegeko rihana. Abantu barenga 110 kuva 2018 kugera 2020 bamaze gukurikiranwaho icyaha cyo gusindira ku mugaragaro nk'uko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwabibwiye TV na Radio 1. Icyakora hari abavuga ko uretse kuba gusindira ku mugaragaro ari icyaha ngo ni n'igihombo ku gihugu ndetse n'umuryango. Peter Clever Nizeyimana, TV 1. Mu yandi makuru twabateguriye, abaturage bahoze baturiye ikimoteri cya Sovu mu karere ka Huye baravuga yuko
bafite impungenge ku byangombwa byabo by'ubutaka bimaze imyaka irenga ibiri bitwawe n'ubuyobozi ngo hakurweho igice baherewe ingurane none n'igice cyabo basigaranye bakaba gitunze batagifitiye icyangombwa ibi batera impungenge ko ubutaka bwabo bwose bashobora kubutakaza kandi batarabuherewe ingurane bwose ni nk'uko tugezweho na Hirwa Benjamin. Nyuma y'igihe kirekire bari baturiye ikimoteri cy'akarere ka Huye giherereye ahitwa Isovu batakumunuko n'amasazi bagabizwaga n'iki kimoteri haje gufatwa umwanzuro wo kubimura ndetse biranakorwa bahabwa ingurane y'igice gito cy'amasambu yabo bari batuyemo yegereye iki kimoteri gusa kuri ubu ngo imyaka ishize irenga ibiri ibyangombwa by'ubutaka bwabo uko bwakabaye biri mu maboko ya leta kandi atari ko bwose babuherewe ingurane baraduhamagara buri wese bagenda bamubarira hatuye n'igiciro cyaho ubwo nuko batwimuye rero bagenda rero baratwishyura twubaka ahangaha aha twubatse bari bahatwemereye baratwimuye nyine baratwishyura ariko icyo ijambo uvuga ni rimwe ni iby'icyangombwa cy'ubutaka bwanjye kuko ubutaka bwanjye babutwaye bagitwaye icyo ubutaka bwose ko bagitwaye icyo ubutaka bwose si bizagenda gute baratubareye badutwarira ibyangombwa by'ubutaka bwose kandi baratwayeho ahantu hatoya none byose barabitwaye ubu nta cyangombwa na kimwe dufite ibi rero ngo bibatera amakenga ko n'ikindi gice cy'ubutaka basigaranye bashobora kugitakaza kuko nubwo benshi bagitujemo ariko batagifitiye ibyangombwa bakanagira impungenge ku mutekano wo habitswe ibyangombwa byabo kuko nk'uyu muturage ngo yatunguwe no kubona icyangombwa yahaye leta hari undi muntu cyabashije kugera mu biganza akajya kukimuregesha mu nkiko icyangombwa gifite leta gifite leta nyine kubera ko baturishye inzu imwe undi mutungo ntabwo baraturiho noneho rero leta wa wundi yajya kurega akaregesha iki cyangombwa cyacu kandi ntahure n'umutungo wacu tukibaza rero ukuntu yagiye kukibona muri leta n'uwacyumuhaye bikatuyobera kuko bishaka kutugiraho nuko twabura ibyangombwa byacu by'ubutaka bwacu nk'ubu ngubu ushaka nko kujya kuguza muri banki sinabona icyangombwa ntanga habaye nk'ikindi kibazo runaka bakakubaza icyangombwa cy'imiturire yawe wakwerekana iki Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Huye aba baturage batuyemo Bwana Migabo Vitale yabwiye TV na Radio One ko bagiye gukorana n'inzego bireba bagakurikirana iki kibazo aba baturage bagafashwa kubona ibyangombwa by'ubutaka bwabo mu maguru mashya dukoranye n'ibiro bibishinzwe barekeho cyaba cyihariye ubwo tukagikurikirana kandi ni amakuru meza bamuduhaye ibyo birumvikana umuturage agomba gutura mu butaka afite icyangombwa kuko ndakubwiraga na mbere abantu bashobora kujya ku byangombwa bitewe n'imiterere ya situasiyo y'umuntu ku giti cye cyangwa y'icyangombwa ku giti cyacyo bikaba byatuma itinda ariko wenda ahangaha niba bunavuze ngo turavugana n'ibiro bibishinzwe neza turamenya abaturage bose nuko abazwi barazwi ariko batarabibona bose bo nibo tugomba kumenyekana n'ikibazo gihari twabafasha byihutirwa kandi kugeza ubu urete n'igice cy'ubutaka baherewe ingurane nubwo basigaranye benshi baracyabukuraho ibikorwa by'ubuhinzi kabone nubwo leta yamaze kububahera ingurane gusa bakagira amakenga ko baguraniwe igice cy'ubutaka bagatanga ibyangombwa by'ubutaka bwose mu gihe itegeko rivuga ko ubutaka udafitiye icyangombwa bo batari ubwawe ibituma basaba ko leta yakuraho igice cyayo yatangiye ingurane nabo bagahabwa ibyangombwa by'ubutaka basigaranye bikabahesha uburenganzira busesuye ku mutungo wabo Hirwa Benjamin TV1 mu karere ka Huye naho abashoferi batwara imodoka zitwara imizigo mu karere ka Rusizi barinubira ibihano bahabwa n'umukozi wangari muri aka karere uyu mukozi yanze kugira icyo avuga ku bivugwa n'aba bashoferi ni nkuru yateguwe na Freddy Ntakirutimana Nabatwara imodoka zitwara imizigo zizwi nk'amabeni izi zikunze gukorera mu birombe aho zitwara imicanga ndetse n'amabuye bavuga ko barambiwe guhora bacibwa amande adasobanutse bashinjwa kuterekana aho basoreye nyamara babikoreye kuri telefone ngendanwa Shoferi dutwara imodoka z'amabeni dutwara ibikoresho bijyanye n'ubwo n'ubwubatsi ariko ikibazo duhura nacyo ari igihe ushinzwe kudekarara atudekararira noneho konegisiyo kubera Vodacom muri Kongo yaba yagufashe ntibihite bikunda kwishyura wanakishyura kura amafaranga na MTN bagahita bakohereza indi message igaragaza ko wishyuye amafaranga ukabona message mbese ukagenda wagera mu muhanda ugahura n'ubuyobozi bwa Rwanda Revenue yitwa ngari bakakubwira ngo ntago wishyuye kandi bari baguhaye message n'amafaranga yavuye bagenda aho ugeze hose ugahamagana abo bangari babo haranabwo utabahasanga rimwe bigire mu bibere no mu nzi zabo bamuhamagara ati ndekararira akaba yamarisaha yose waranje gupakira utarabona iyo declaration naho uyiboneye waba uvuze ngo urayishyuye bakaguhereza message ko amafaranga yakuye kuri konti
wamara kugera aho ugera n'ubundi uyu mukozi wangari bashyira mu majwi ngiyo munaniranwe kumvikana aguca amande yitwa yagasuzuguro byanarimba imodoka yawe akayifunga imodoka yange ifite ibyangukane nka nemere gupakira mu gihugu hose ngo yango ndategetse ngo imodoka ngo nime n'umucanga ngo ugende amwe nige nta mpamvu ko ntamera kuko ndi kwishyura imisoro yose na nyiri umucanga yampaye IBM nangari yanyu nayishyuye nta mpamvu ko ntapakira kuko imodoka yangishyura imisoro yose nta deni bagira ubwo naragiye njya kumena ituri ya kabiri ndavuga ni nta mpamvu ko nakwanga akazi kandi akazi ndi gukora nta manyanga arimo ndagenda mpakira ya gatatu ngingize ndazamuka ahita mfatira ara hafi no kuri peri ngo ndavuze ngo wansuzugwe ngo jyana imodoka ngo kuri Rwanda Revenue imodoka nahise nyijyanayo anyicaza mubiri we mwereka deklarasiyo zose nishyuriyeho mwereka ama IBM yose kari atatu mwerekana deklarasiyo za ngari nishyuye kari eshatu ahita ambwira ngo namusuzuguye ngo nibanje amande yombi ijana na mirongo itanu aba bavuga ko bakeneye kurenganurwa kuko umukozi wa ngari ngo abahana yihanukiriye kandi nta tegeko na rimwe yisunze icyo twifuza ni ukugira ngo akemure ikibazo cyo kuzajya umuntu amara kudekarara ari uburyo udekarara na netiwaka zikaba zatuma akwa dekarasiyo kadita akazi noneho nyuma yaho kakaza kuza wanatsimbuye imodoka kuri wumva ijoro ku manisi ya ebyiri uradekarara warangiza mukango bagusekura ubu nta hantu wemerewe gupakira ngo mu bihumbi ibyo ari byose byo mu karere ka Rusizi wahura n'uwo mugabo rero katinze kuza ngo nibaguca we agena yashaka hari uwaci ry'itanu hari uwaci ijana we amuje mu mutwe ngo biterwa n'uburyo ngo wamwitwaye abayisenga Elize ushinzwe n'aba bashoferi kubahohotera TV na Radio One byifuje kumubaza imiterere y'iki kibazo atubwira ko ahuza ahubwo ko twakongera kumuhamagara nyuma y'iminota mirongo itatu umunyamakuru nkora TV One hari ikibazo abashoferi batwara amabeni batubwiye ngo ari guhura nacyo cyane cyane mu bintu bijyanye n'ama EDM kandi batubwiye ko ngari wowe ubishinzwe no kubafata bashaka kubabaza ubundi ko abashoferi bavuga ngo iyo bavuye mu kirombe baba babadekarariye ariko ngo bakwereka ko babadekarariye ariko wowe ngo ubihe agaciro ahubwo ukabahana ushingiye uko ubyumva ibibazo bimeze bite wumvase ndahuze aka kanya mwanyihangana mukaza kongera kumpamagara nyuma y'igihe kingana iki nyuma y'iminota mirongo itatu nyuma y'iyi minota twongeye kumuhamagara atubwira ko twibeshye kuri nimero ye yarutse ntashyira utimana umunyamakuru wa TV One warugarutse nibeshye nimero ntabwo nibeshye nimero niyo nari nahamagaye uyu mukozi wa ngari niwe uyobora uru rwego muri aka karere ka Rusizi abashoferi bavuga ko uyu yica akanakiza ngo ibihano atanga bijyana n'uburyo wamwitwayeho iyo afashe imodoka yawe ugakubita ibipfukamiro hasi aguca ibihumbi mirongo itandatu ngo iyo uteranya amagambo nawe ahera ku bihumbi ijana kugera ku bihumbi ijana na mirongo itanu abashoferi rero bavuga ko bakeneye ko ababishinzwe bakora ubugenzuzi kuri iki kibazo mu karere ka Rusizi nari Ntakirutimana Alfred TV One hari abaturage bo mu murenge wa Gashenye mu karere ka Gakenke bavuga yuko batewe igihombo n'ikorwa ry'umuhanda unyura muri uyu murenge ugakomeza mu murenge wa Karambo kuko abawukoze ngo bayoboye amazi mu mirima y'abaturage ku buryo hari abo yatwaye ibihingwa abandi igaca inkangu mu mirima yabo ni nkuru yateguwe na Peter Clever Nizeyimana bishimira ko ibice batuyemo babigendamo neza bitewe n'umuhanda bakorewe kandi umeze neza abavuga ibi ni abaturage bo mu kagari ka Taba mu murenge wa Gashenye mu karere ka Gakenke nubwo bashima ko bakorewe umuhanda ariko ngo ikorwa ry'uyu muhanda ryarabahombeje cyane twarungutse kuba barawukoze ariko hari ibindi bikorwa twahombye natwe kandi bakagombye kuduha kugira wenda akantu baduha wenda tukakabona ariko tukishima mu gukora uyu muhanda unyura mu kagari ka Taba mu murenge wa Gashenye ugakomeza mu murenge wa Karambo yose mu karere ka Gakenke aba baturage bavuga ko abawukoze batigeze bawukorera amarigori ayobora amazi ahakwiye ibi ngo byatumye rero amazi ayoboka mu mirima y'abaturage ku buryo hari abo yangirije ibihingwa biragenda burundu ahandi ahaca inkangu amazi nyine baya murabona ko bagiye bayayobora murabona ko bagiye bayobora amazi mu ngo z'abaturage ntabwo ari mu myaka gusa ni no mu ngo z'abaturage murabona hariya ni kwa mukuru wanjye hariya nyine nanjye ni nk'iwanjye ni hakujya aho ni iwanjye n'ubundi uriya ni mukuru wanjye n'ubundi turaturanye bayoboye amazi munsi y'urugo buriya murabona yuko undi mwaka buriya n'amazi gashobora kuzamutwara kubera ko twabuze rigori hano ku muhanda ifata amazi amanuka n'ibi bisheke murabona ko bigiye nyine amazi arabyangiza cyane umusaruro ukagenda uba mukeya bashyiramo ifumbire rikagenda kubera umuhanda nyine bawukoze bakayobora amazi mu bisheke byagiye byatwara imyaka bitwara ibintu byinshi cyane
Nimi mbyare wese zigahurutura. Amateke, imibyare cyagiye biragenda. Byose byaragiye. Injuro zifatika zimaze kugenda kubera kudahari gore uyu muhanda ziratangwa n'aba baturage babigaragaje TV na Radio 1 ko hari byo bamaze guhomba kubera ikorwa ry'uyu muhanda. Ikintu tumaze guhomba cy'ikintu nahombye nuko amazi gantwari ibisheke byarahirimye ubu ngubu byaranagiye. Wenda byibuze iyo baduhari gore ya masima amazi gakanyura inzira imwe cyangwa se bakaba baduha amafaranga none rekada. Ha kintu baduhaye irindi urabona amazi aramanuka agasenya akica imyaka y'abaturage murabona nyura mu bisheke dore imikokwe yagize yo mu bisheke none ibisheke biragenda ubu ngubu twabuze uko twabigenze twarahombye cyane. Ubuyobozi bw'akarere ka Gakenye bwabwiye TV na Radio 1 uko bugiye gukosora amakosa yakozwe mu ikorwa ry'uyu muhanda. Bwananize Imana Jean Marie Vianney uyobora akarere ka Gakenye yabwiye TV na Radio 1 uko ibi bizanakorwa ku bufatanye n'abaturage kandi ngo ntago bizatinda gukorwa nimba uyu muhanda uri kwangiriza abaturage. N'ubundi tuzafatanya n'abo baturage n'ubundi twakorewe umuhanda dukanariza amazi ubwo nacyo turagikurikirana turere dufatanye tuyakanariza. Ntago ari ingengo y'imari zasanzwe kuko n'imihanda n'ubundi dukora mu buryo bw'imiganda kugira ngo turebe uko inzira ziba nyabagendwa imodoka ishaka gupakira imyaka hariya ibashe kugerayo nta kibazo. Uyu muhanda ni igikorwa cyiza abaturage baha muri taba bishimira ariko kuba ukomeje kuba intandaro yo guhomba ibihingwa byabo bahinze bibaguye ngo ni ikibazo gikomeye gikwiye kwihutishwa kigakemuka. Dusaba kugira ngo bayama rigori amazi bayakure mu mirima y'abaturage. Turasaba leta ko badushyira rigori haha kujya hanyuma amazi niyongere kujya mu bisheke. Peter Clever Nizeyimana, TV1.